Shutu neza matwe nje nizera ko nawe wizera ko umuntu wese usobanukiwe hari ibintu abasha kugeraho byamwizaniye cyangwa yabishakishije yamara kubifatisha akaba ari umuntu unezerewe rwose unezerewe cyane nk'urugero iyo Uwiteka guhaye inshuti cyangwa umukunzi mwiza biba ari byiza cyane igitangaje n'ikisi hanyuma se shutu neza matwe uzi ko urukundo rushobora kuba intandaro yo gusenya ubucuti bw'abantu babiri bari bamaze igihe kinini cyane ari inshuti hanyuma se uzi ko inshuti yawe y'ejo hashize ishobora kuba inshuti yawe y'uyu munsi hanyuma ejo akaba yahinduka umwanzi aha Cyuzuzo uri inshuti yanjye uri umuvandimwe nk'umuvandimwe nk'abandi kubera iki koko kuki zirikana bivuga neza kuki ari we biturutseho byibuza ibyo bikorwa n'undi muntu wari wundi wo ku ruhande atari wowe kuki se utabimbwiye mbere hose siniyumvisha ko ari we wankorera ibintu nk'ibi akembereva wari kunsobanurira ukabimbwira neza ntabwo ibi byose byari kutubaho cyuzuzo kubera iki koko wayi ayo ni amagambo yavuye ku musore cyubahiro arimo kubwira undi musore ngo ni cyuzuzo sinzi icyo bapfuye sinzi ibyo yaramutwaye bapfuye umukunzi se bapfuye iki nshuti y'akadasohoka inshuti yacu nyigera rero tubigendanemo ngo usobanurire ibyo abatipe bari inshuti magara kuva bakiri abantu hanyuma byatangiye bite se kugira ngo babe inshuti ibi tugiye kubihera ku izingiro ku ipfundo inkuru yacu irimo ubuzima bwinshi urukundo rwinshi ubutunzi ndetse n'ibizazane birimo ni ipfundo mbega ariko harimo amasomo yose ashoboka menshi cyane inkuru yacu rero titangiye mu gihe ikirere cyari cyabuditse ibicu byisuganyije ubona birimo gutegura ibitonyanga by'imvura ndetse ubutaka bwatangiye kwakira ibitonyanga byaturukaga mu kirere iyi mvura rero yirukanije akana k'agahungu kari kambaye ikabutura ya kaki agashati ka kaki kadegashe mo imbere harimo agasengeri k'umweru ahetse akantu k'agakapu kameze nk'umwenda gafite udushumi tubiri agakapu gashushanyijeho baro mu mugongo ndetse hari huzuyemo amakayi yatinyaga arimo guhunga iyo mvura mama fungurira cyubahiro umwana wanjye ko watinze gutaha ko watinze kuva ku ishuri ni imvura mama yatumye ninda ntugamye yego mwana wa ngaho genda ukuremo iyo myenda uyishyire mu ibasi nyikumesere ukuremo imyenda y'ishuri ejo uzabona icyo ujyana ibyo byari ibiganiro hagati y'umumama n'umwana we uyu mwana yitwa cyubahiro bakunda kumwita cyusa ni izina yahawe na mama we ndetse na papa we mama wa cyusa yitwaga mukamugema dorine w'umupfakazi umugabo we bamwitaga furaha ngo ni gentil furaha nyakugendera umugabo we yitabye imana cyusa afite umwaka umwe n'igice wonyine ubwo rero mukamugema na nyine byabaye ngombwa ko arera cyusa ariko bimugoye cyane uwo yacuruzaga imbuto ibigori by'ababyeze akaba yacuruza nk'ibigori bitogosheje nyine bitetse ariko cyane cyane yacuruzaga imbuto ibyo nabyo yabikoraga muri uyu mujyi wa kigali nyine nuko imyaka rero yari icumi umuhungu we cyubahiro ariwe bakunda kwita cyusa yatangiye pirimeri kuri pirimeri ya kagugu muri icyo gihe rero uwo mukamugema na dorine nyine yabanaga n'umwana we mu cyumba na saro yakodeshaga nabo nyine bakaba bari batuye muri muhorore ku bibati ubuzima rero bw'uyu mukamugema n'umuhungu we bwarushijeho kugenda budorora nyine buba bubi buba bubi ndetse ibi byagize n'ingaruka zitari nziza byagize ku muhungu we cyose nyine aho yigaga ikagugu muri pirimeri urugero nk'ibijyanye n'umwana we kwiga umwana we kuba yagira akanarya agiye ku ishuri n'ibindi nk'ibyo ibi kandi byatumye bizinesi irushaho kutagenda neza ikindi kandi igishoro ntabwo cyafatikaga nyine yari ya bizinesi y'igishoro gitoya ubuzima bwe rero bwanongeye noneho burushaho kuba bubi ahangaha cyusa yari ageze mu wa gatanu pirimeri iyi bizinesi rero iya mukamugema na dorine nyine yaje gusa nk'ihagaze bitewe n'indwara malariya arwaye akamara hafi ukwezi yaracitse intege cyane ari mu gitanda cyubahiro byabaye ngombwa ko ariwe ujya mu ruhande rwa merewe rero abapapa abamama agomba gutabara nyine no gufasha nyine yaragendaga akarangura amagi agatogosa akaza agakaranga n'ubunyobwa ibi rero byatumye ishuri atararyigaga neza rimwe yajyagayo ubundi ntajyeyo bitewe n'uko nyine yari arwaye nubwo umwarimu wamwigishaga umwe yari abizi neza uyu ni mwarimu kazi nyine mu mararongo ihangane mama
uzakira ndakoresha uko nshoboye. Aha, nka nyina yabaga arimo kurira abona umwana we atagiye ku ishuri atogosheje amagi, ari gusaba Imana ngo imukize vuba asubire guhiga nyine umwana we ajye mu ishuri. Ayo yabaga ari amagambo aremereye yavuga mu mwana w'umuhungu Cyusa. Uwo mwana ufite imyaka 13 gusa, ninde se? Ni Cyusa nyine, Cyubahiro. Baravuga ngo Imana ntabwo yakwima byose. Umwana ko yacuruje amagi, ko yahahiye nyina, ko yaguriye nyina imiti, bikarangira nyina akize. Ibyumweru bibiri gusa nyina amaze gukira, haje nyiri igipangu rero, nyiri ibyondo, aje kwishyuza amafaranga y'inzu. Umva wa mugore we, ni wowe ntarakwihanganiye narasibye. Iyi nzu ni ibyuya byanjye, ni amaboko yanjye, nariyubakiye nta wundi muntu ubimfashijemo. Ntabwo iyi nzu ari iy'umuryango ngo niyo bandaze, cyangwa ari iy'imfashanyo ngo mfashe abantu bose babonetse. Iyi ni bizinesi, nayubatse nshaka inyungu. Umva rero, Priyavi narayanditse, narayohereje. Ejo sinshaka kugusanga mu nzu yanjye. Wowe uzi ameza ni uwanga kunyishyura buri gihe untega iminsi, untega iminsi, ubundi urantega iminsi ku buhe buryo? Twafatanyije kubaka, hari umufuka wa sima washyizeho? Nta soni, hakuzi ko abantu babibura mukagira ngo ni ibigoryi. Ayo yari amagambo akakaye ya nyiri igipangu, nyiri ibyondo. Yari azwi cyane kuri nyiri ibyondo, abandi bakamwita ngo ni komisiyoneri. Yari ngo ni umukomisiyoneri, ngo nibyo byamugejeje nyine mu kubaka ayo mazu yarundarundaga hakazamo abapangayi. Ariko nawe ngo hari umusaza wari umwirengeje nyine wa komisiyoneri, kuko ngo yaraje agurisha inzu, abwiye umusaza ngo ashakamo ngo miliyoni 15, undi ayigurisha 45, ayigurisha 45 amuhaye. Umusaza arongera amwishyiramo n'izindi ebyiri, muri izo 15 ubwo muhamo 13, andi yose yakinyiriraho. Umusaza abimenye barashwanye cyane bajya mu manza, ariko komisiyoneri aramutsinze nyine ngo bari barabivuganyeho. None ko ayo yashakaga yabonye undi, nyuma yaho yashakaga ikinyine. Komisiyoneri yagiraga n'amahane rero, nta mikino yagiraga. Yaramukanumye amubwira ko ejo ngo agomba kuva mu nzu ye. Yewe ibibazo byari byinshi cyane rero mu mutwe wa Mukamugema na Dorine nyine, nyina wa Cyusa. Uko yitegerezaga nk'umwana we nibwo ko yarushagaho kurira, ngo akamwibutsa na nyakwigendera Sedisi Janti Fura, ngo amusize afite umwaka umwe n'igice yonyine, agahita abasiga akigendera nyine. Urupfu rugarutwara benshi. Mukamugema na ngo yibazaga impamvu ngo umwana we abeho ubuzima nka buriya atari bwamwifuriza, akumva biramubabaje cyane. Ibi ngira ngo nta mubyeyi bitababaza, ariko Imana nyine igitabara abantu. Ikindi yararebye nk'uko kwezi umwana amaze atajya ku ishuri. Hanyuma uyu n'undi munsi rero Disi, byari kuwa mbere mu gitondo, ikirere cyari cyiza, umwuka mwiza, ndetse ibicu, ikirere cyari cyarushijwe imbaraga, mbega n'ibara ry'ubururu. Bakamujye baravuga ngo uyu munsi ngo ni Bromante, n'abacuruzi abashirishiri bo baba banga imvura, mbega ngira babangamira ngo igiye kugwa mu byaro. Buri wese rero mu murwayi ashaka muri mishemishe ze, gahunda ze zitandukanye, kugira ngo buri wese aze gukura akaboko ku isahani akerekeze ku munwa nyine. Aho ngaho ubona mu bumotari, icyo gihe harimo nabo bitaga abakomvayeri, ukabona barimo barahonda ku modoka. Muragenda muragenda, umujyi washyushye mbega, umujyi wacangamutse. Nyamirambo Nyamirambo, shyiramo umugenzi, shyiramo umugenzi shoferi. Kimironko Tantine arajya Kimironko, kozaho. Ibintu nk'ibyo ukamenya ko nyine mu mujyi bwakeye, ngo kumva n'amahoni mu mihanda. Mama Cyusa Mukamugema na yagaragaye kwitegereza imodoka irimo kuzamuka nyine imaze gupakira abagenzi, ngo ni kwasiteri. Izi mbuto, iryo ryari ijwi ry'umumama uri mu myaka hagati ya 40 na 45, kuko yagaragaraga uhita kubona ko ari umumama w'umubiryo w'umubyeyi. Impamvu ni iyihe se? Yari asohotse mu kimodoka kirenze, ariko kandi wabonaga arushijeho imyaka nyine Mukamugema, ukabona amurusha nk'itanu cyangwa itandatu gutyo. Imyembe iyi minini ni ya 300, imineke umwe ni 50, amaronji yo 200, 3 na yagori utware menshi, n'ibindi n'ibindi. Yari afite imbuto zitandukanye nk'ibinyomoro n'ibiki. Umukiriya yavuye mu modoka, ngenda ashaka imyembe niyo gukora juice, umwe n'amatunda na voka. Nta gutinda yafashe amverope nini amushyiramo ibyo yashakaga byose, ndetse umukiriya yagaragaye arimo kwakira nyine imari yari yiguriye izo mbuto. Nyuma yakuyemo ikofi, ikotomo nyine zimwe z'abagore mu isakoshi ye nyine, agaragara ko yamenote 2500. Yaraguze ngo imbuto ngo z'ibihumbi ngo 6500. Ko nayo kugarura ndabona, ubu nibwo nari nyifungura. Mukamugema na ibyo yabivuze ubona acishijwe bugufi cyane. Reka ngure amayinite hano ku mumituyo. Iryo ryari ijwi ry'umukiriya nyine wavuye muri cya kimodoka yabitana yari yayisigaranye. Agarutse agaruka amuhereza ya 2500 nyine ngo yaramutiye akantu. Arangije
yurira mu kimodoka acaho arigendera. Muri ako kanya Mukamugemana hari undi mukiriya umeze ariko nk'umunywatabi yari arimo guha serivisi, yari afite n'ibigori ku ruhande byokeje. Mvuze ko yari umunywatabi bitewe n'uburyo yari yambaye no ku buryo ijwi rye wabumvaga ryaracitse intege nyine. Uwo mukiriya akiva aho ngaho, Mukamugemana yabonye ikintu kimeze nka yakotomuni kirambitse iruhande rw'imbuto. Iki ngiki gisakoshi ngo ni sakame cyari cya mukiriya, kirasa neza n'icya mukiriya waje mbere avuye muri cya kimodoka. Ubu nari umugore w'umubyeyi kugeza kuri iyi saha uriya mama ntituramumenya, ariko turaza kumumenya. Mukamugemana atoragura iyo kofi agerageza kuyirebamo imbere. Mana yanjye, mana yanjye! Mukamugemana yaratunguwe abonye ibintu bitsindagiriyemo by'ibifaranga, harimo icyangombwa ngo cya banki, ubundi bukarita bwa banki butandukanye, harimo indangamuntu, ikarita ya bizinesi, harimo ngo visa, akabamo n'izindi mpapuro ubona zizingazingiyemo. Nagutinda rero nk'umugore w'umushirishiri waje kwishakira amafaranga, yahise atangira kubara za noti 2,500. Mukamugemana yamaze kuyabara kumwe umuntu abara amafaranga acira ku ntoki, arangije ariko yari yihengetse nyine asubizamo ya mafaranga yatsindagiriramo, yanga kujyamo neza bitewe n'uko yatsindagiyemo nabi, ayatsindagiramo arongera bikayasakoshe. Reka dusubire ku muhungu we rero. Cyusa, byari saa tatu za mu gitondo, umuhungu muto Cyusa ari mu ishuri muri klase, bagiye kujya muri rekreasiyo. Nibwo haje undi mwana aramubwira ngo umwarimu ngo aramuhamagaye ngo muri ofisi y'abarimu. Cyusa ntibyamuteye ikibazo kuko basanzwe bamuhamagaza kandi amaze igihe atiga. Umwana mwiza wagarutse mu ishuri. Iryari ijwi ry'umukobwa umwarimu kazi ngo bitaga maitresse umumararongo. Biba ngombwa rero ko Cyusa muramukisha amaboko abiri, arangije amuhereza ukuboko. Cyubahiro bite amakuru ya mama wawe? Yorohewe se? Wagarutse mu ishuri disi? Mwarimu yabajije gutyo nyine Cyusa. Ibi kandi byerekana ko kuba mama wa Cyusa yari yararwaye nyine yararembye, uyu mwarimu yari abifiteho amakuru. Ikindi kandi burya Cyusa ngo yari umwana wubaha cyane mu ishuri w'umuhanga, ariko rero bitewe n'ubuzima yari abayeho mu rugo byatumye rugenda rushaho kugenda asubira inyuma nyine akagenda atsindwa. Kuba yari umuhanga rero bigenda bivaho nyine asubira inyuma, ariko kubaha byose yarabyiyujujeho. Discipline yari ifite pe 100%. Ubungubu mama ameze neza. Cyusa yasubije atyo ari kubona acishijwe bugufi cyane. Noneho umwana wa, igitumye nguhamagara, urabona ko abandi bagusize, biragusaba kugenda ugushyiramo umuhate cyane mu ishuri ukongera ugasubira ku murongo. Umwarimu wese najya aza ujye umwubaha kandi umukurikire, ushindure n'intebe wicare imbere, urebe ibyo abandi bize ubisubiremo, ushake n'abandi bagusobanurire, urumva? Hanyuma nitujya mu kiruhuko uze kuza nguhe ngo ibicero kuri biswi, cyangwa se mama se yaba yaguhaye kandi amaze iminsi arwaye. Maitresse mumararungu wabonaga abazo ako kana ibibazo ashaka kugatera kuraje, yarabiziho ngo agasanzwe ari agahanga kandi ngo kitunde. Mama yatangiye gukoresha nanga aratangira kunguka, aracyarimo gushakisha ubu yego ejo azayama ayo kurira. Cyusa yashuje gutyo maitresse umumararungu. Ngaho jya mu ishuri uze kugaruka, sibyo umwana mwiza? Yaseze kuri maitresse, asiga maitresse arimo kuzunguza umutwe. Impamvu nta yindi, yari azi uwo mwana ukuntu asanzwe ari umuhanga, no kubona ukuntu yasubiye inyuma, no kubona ubuzima ngo umwana abayeho disi, ndetse akibuka ngo yari abazi azi nyakwigendera ishye uwo mwana Gentil Fura ngo yari aziranye n'uwo maitresse umumararungu. Reka tugende, ubu tugeze mu 8:00, izuba ryari rikarishye, ubona umunsi mbega watamurutse, ngo akazuba k'uyu munsi karacyaye, ngo ariko nta mvura irishye, ngo ntagara akayagira isu, ngo ryiyemeje kwaka. Nyuma yaho hagaragaye abanyeshuri bikaguka kuri primaire buzuye umuhanda basubira iwabo. Wabonaga benshi bamwe birukankana, abandi barimo baririmba uturirimbo, abandi bakubagana mu muhanda, abandi ukabona bagenda ari nk'igikundi nka groupe. Inkengero z'umuhanda bazihariye, abandi ukabona arimo ararya nka biswi, abanyeshuri bazi ba primaire nyine iyo bari mu muhanda batashye ukiri hafi y'ishuri, uko babaga bagaragara nuko. Ndetse Cyusa yari muri abo banyeshuri, nubwo we wamurebaga ukabona itandukanira, uwarebaga Cyusa akabona ni nk'umwana ufite ibibazo mu mutwe. Yaje kugera iwabo rero ajya kuvoma, agarutse nibwo yasanze nyina nawe ahari arimo guteka kawunga ngo ni sambasa, ndetse nyina yagomba gutegereza umwana we ngo ave kuvoma baze gusangira.
Mukamugema na Dorine rero urukundo yarafitiye umuhungu we umwana we w'ikinige rwatumye atabasha guhisha ngahita atya yagomba gutegereza umwana we we yarizeye ko uyu munsi ngo umwana yavuye mu rugo nta kintu afashe nta n'uduceriye amahenga zo kugira kanagura nk'utubiswi cyangwa irindazi cyangwa se n'ikiraha ubwo rero ngo umwana w'inzara yamwishe ku ishuri ngo rero ntago yahisha ngahita atangira ibiryo ngo byataka birye ngo abone ikibondo cye kitabanje kubikoramo kuki se nabanza guhaka urwo ni rwo rukundo rwa kibyeyi rero mwana wa uvuye kuzana amazi uyu munsi mwiza iki urashonje cyane ubonye se uzabafata mama cyusa yabajije atyo umwana we twize imibare english na france oya mama ntago nshonje maitresse mu mararungu yampaye ibiceri 600 naguze ikigori njye n'ibiraha nsigana na 400 yose ibyo byavuzwe na cyusa arimo kwerekana nyina ayo mafaranga Yego mwana wa ukomeza ubaha abarimu cyane cyane iyo ukundira maitresse mu mararungu aragukunda cyane ngo bari banaturanye na papa wawe nyakwigendera ikindi kandi mvuye hano umuntu nagira ikintu aguhereza akakiguha gihubika kuvuga ngo murakoze imico myiza ubundi nakabando k'iminsi urabyumva mwana wa iryo jambo ujye urizirikana ujya hose ibyo rero byatuma ushobora gutura ahantu ariho hose ukahaba ukabona n'abantu bose amahoro uranyumva mwana wa Mukamugema na Dorine yakomeje gusobanurira umuhungu we amwigisha ibijyanye n'ubuzima n'uko umuntu yitwara mu buzima. Aha ni umubyeyi mwiza rero abarusha wa mubyeyi nyine udaha umwanya abana be. Ugasanga umwana arigishwa na rubanda kandi afite umubyeyi. Ibi nabyo ntibabishimishije disi. Mukamugema na Dorine we ibi yarabizi kari ibanga rikomeye. Muri aka kanya kandi yabivugaga arimo kwarura akawunga kamaze kujya ku isahani arimo kwarura imboga ngo batabare inda zabo nyine. Ngo burya ngo irindazi ngo n'umukandara nabyo bifata munda nyuma yaho umwijima wari wabaye mwinshi shutu neza igeze amatwi iryo joro ry'uwo wa mbere ushyira uwa kabiri ryari joro rirera cyane kuri Mukamugemana ikintu cya mbere atekerezagaho ni ya kotumuni ya kofi ka gahendibaga yatoraguye iruhande rw'imbuto ze mu gitondo karimo ibifaranga n'ibindi byangombwa by'ingenzi n'indangamuntu y'abandi we yari mu mayira abiri impamvu nta yindi hari igihe yavugaga se aya mafaranga ino kofi nyitwarire ko nyiri ibyondo samire nabi ubu si imana yanzaniye impano ngo aya mafaranga nishyure inzu y'abandi ariko kandi yatekereje ku mpapuro z'ingenzi cyane yabonye ari nyinshi zitandukanye n'ibyangombwa yasanze muri ya kofi nyine ya poche yatoraguye iruhande rw'imbuto we yizeraga ko agomba kuyasubiza nyirayo bitewe n'uko yumvaga ko uriya mumama wayataye azagaruka kuyashaka kuko aho yanyuze hose ahibuka hamwe yokiriza ibigori agacururiza n'imbuto bitunguranye rero ibitotsi byaramwibye biramutwara Mukamugema na Dorine nyina wa Cyubahiro bakunda kwita cyose bigeze mu gitondo 12:00 Mukamugema yarimo gutegura umwana we kugira ngo ajye ku ishuri yamuhaye n'amafaranga yo gutega kagare amuha n'igiceri cy'ijana ngo cyo kuza kugurira indasi ibyo kandi yafashe muri ya mafaranga yahawe na mwarimu mu mararungu ubwo hari hasigaye angahe ntihari hasigaye ibindi biceri 200 Mama wirirwe ucuruze neza bunguke nanjye ngiye gutegura ubuzima bwacu bwa kera ngiye kwiga cyane yego mwana wa ayo magambo narakubwiye jya ubizirikana jya wigushyizemo imbaraga kugira ngo uzankore muri ubu buzima ngaho ngwino nguheshe umugisha wa kibyeyi amukubita agashyi ku gatama arangije aramubwira ngo agende ntugomba kwibagirwa kujya utega amatwi no kwitegereza abarimu mu gihe bari kwigisha kandi ujye wicara imbere urumva amaze kumusezeraho icyakurikiyeho bagombaga gufunga gato yabo icyumba na salo hafi yo kubibati ibatsinda uzamutse hejuru buri wese yagombaga kujya muri gahunda ze z'umunsi we n'umuhungu we akigera hacururiza yagombye kubanza gukora amasuku no gutangira gutegereza abakiriya imbuto ngo zigurwa hakeye abanza guhera ku bigori nyine akabibokereza ku mbabura nyuma y'iminota nka 25 bwaje abakiriya babiri baguze ibigori byokeje bagura ibya 400 undagura imineke ngayijyanye kuri resitora ye murakoze cyane bakiriya beza mujye muza nzajya mbagabanyiriza iryo ryari ijwi rya mama cyusa wafunguye ahantu apfundika amafaranga ayashyiramo arongera arafunga bitunguranye yumva umuntu amufashe ku rutugu amukomanga ngo ahindukire agihindukire icyo kubitanye nacyo umuntu barebanye mu maso niyumvishaga ko ari bwe bahura muri icyo gitondo cya kare umutima watangiye gutera cyane mu buryo budasanzwe speedy y'ijana na 180 cyatewe n'uwo muntu yarabonye inyuma ye yarinde si umumama wataye igipoci cye handbag ye igitunguranye uwo mumama yaje yataje mu modoka ibyo rero byatumye Mukamugemana
Mama wacyusa asa nk'uwikanze cyane. Mwaramutse. Uwo mu mama yaramwikirije, amwitegereza mu maso. Uwo meze ute? Ngiye meze neza. Ibi ngibi Mukamugemana yabisubizaga uwo mu mama, ubona amwitegereza cyane nyine ngo arebe ibimuvamo n'ikimugenza. Ariko we yari akizi. Ndetse uwo mu mama yagaragaraga nk'aho ari umuntu wihebye. Nyuma rero yuko uwo mu mama amusuhuje, yahise amubaza niba yabonye Kofia cyangwa yayitoraguye. Ndetse yamubwiye ko yahageze aho ngaho kare cyane, saa 11 za mu gitondo yari yahageze, ngo yagombaga kumutegereza, ngo agomba kubona iyo Kofi ngo kuko ngo harimo visa, hakabamo n'ibindi bipapuro by'ingenzi cyane ngo by'ubutaka ngo bikenewe hanze y'igihugu. Ngo kandi yagombaga kurira indege nimugoroba ngo agiye aho bita Cape Town, ariko icyari kimujyanye ngo agiye kuzana umwana watwawe na se, umwana we. Rero ngibyo ari muri ako gakofi hose, duhereye kuri iyo visa tugahera ku byangombwa, tugahera ku zindi mpapuro ngo z'ubutaka, ngo byo muri Afurika y'Epfo, ngo byose birakenewe cyane. Ngo kandi urugendo ngo nurwo ku mugoroba. Inshuti uneze amatwi, uzi igiteye agahinda cyangwa igitunguranye se? Mukamugemana yarahakanye avuga ko iyo kuva atayibonye. Ngo ntayo nabonye, abivuga ari kwitegereza mu maso y'uwo mugore. Mana yanjye we, ubu se ndabigenza nte? Ubu se nayitaye? Uwo mumama yahise agaragara nk'umuntu ucitse intege, ahise atadundarara yicara ku ruhande, yicara hasi ku gatebe ka Mukamugemana. Oya, harimo iyo viza, hakabamo ibyangombwa bye ndetse n'ibyo bipapuro bindi. Ngo yari kugerayo n'ibyangombwa bye akabanza gushaka indi viza. Umumama yabaye nk'ugiye kurira, arangije arahaguruka agenda ubona yihebye atanasize uwo mugore. Mukuru wanjye, iryo ni ijwi ryumvikanye mu matwi y'uwo mumama. Uwo mumama byabaye ngombwa ko ahita ahindukira kugira ngo arebe umuhamagaye n'impamvu amuhamagaye. Yahise abona ko ari wundi wari wokeje ibigori ucuruza n'imbuto aho yaguriye imbuto ejo, asa nk'uhindukira inyuma aza amusanganira gake gake. Ese mucuti wanjye, reka nkubaze ikibazo cy'amatsiko. Wataye Kofi yawe, mwe Kofi yawe se hari harimo amafaranga angana ate? Angahe? Yari nk'ibihumbi 200 cyangwa 180 ngira ngo. Hey, ariko ngiye gutangira nisegura ngo usabe imbabazi, unyumve neza. Bitumye nkongerera kwiheba, mbonye urushaho kongera gusa nk'utamerewe neza. Nabanje kukubwira kuriya kugira ngo nze kubona uko nkubaza, natinyaga ko ushobora kuza kuvuga ko mu ikofi yawe hariba harimo amafaranga arenze 215,000. Iyi si yanyigishije byinshi. Namaze gusobanukirwa ko umwana w'umuntu kumwizera ngo uvumwe, umwana w'umuntu ashobora kuguhinduka mu minota iyo ariyo yose. Akira ikotomoni yawe, narayigutoraguriye ndayikubikira. Nari nizeye ko ugomba kuza bitewe n'ibyangombwa n'impapuro nari nabonyemo. Mukamugemana ku kintu kiki ajya akenyera agafungiraho inyuma agahinagamo amafaranga kimeze nk'itaburiya, niho yari yabitse iyo kotomoni y'umumama. Uwo mumama yaratunguwe cyane, ngo niyumvishaga ko abantu bameze gutyo bakiriho ngo ahura n'abantu badasanzwe akenshi. Aramushimira cyane. Nibwo rero uwo mumama yahise amwibwira rero birambuye, ariko nishimye cyane ko abonye ibintu bye. Nitwa Ngene Adelaide, mfite abana babiri. Uwo muhungu yitwa Cyuzuzu, niwe nabyaye mbere, afite imyaka 13. Murumuna we yitwa Teta, we afite imyaka 9. Niwe mu mudugudu wa Umanya. Ni byiza kumenyana namwe. Nge nitwa Mukamugemana, ariko nyise Mama Mbuto, ntago waba wibeshye. Ngenewe muri Giheka, mfite umwana umwe w'umuhungu yitwa Cyubahiro, ariko bakunda kumwita Cyusa, afite imyaka 13. Ndumva ngana n'umuhungu wawe Cyuzuzu. Abo bombi bashimishijwe no kumenyana kwiza. Hanyuma Mama Cyuzuzu na Teta akuramo amafaranga 100,000 by'amanyarwanda muri cya gikofi. Byari nko kumushimira ayishimwe, ariko ntibyari byoroshye. Mukamugemana, Dorine mama wa Cyusa yari yanze kwakira ayo mafaranga rwose, neza yahakanye. Nyuma y'uko umumama mwinginze cyane akambwira ko nta kibazo, arayafata. Honest pezi nyine. Hakurikiyeho iki? Bahanye nimero za telefoni disi. Mama Cyuzuzo rero, uwingene Adelaide abwira ko azamuhamagara kuri telefoni nagaruka avuye mu mahanga, aho agiye Johannesburg. Mu gihe barimo gusezeranaho, yahise ahamagara kuri telefoni. Hahise haza luxury car, ikimodoka kirenze. Arigendera acaho nyine, ubundi asigara acuruje imbuto se. Bamuhaye 100,000 ariko yishimye. Twibuke ko ya koferi 215,000
Iyi koramo muhamwe ijana ubwo saruka atamuremeye koko. Genda bona biruta uko yari kuyatwara agahora yishinja mu buzima. Mukizu kiza rero cya danger mu mudugudu Women Foundation ku gisosi. Nyuma yuko imodoka ikase muri iyo karitsiye nziza cyane. Karitsiye winjiramo babanje kugusaka cyangwa bagafungura portail. Yageze no kuri portail rero. Nimero z'inzu baguze bakayivugurura ikaba nziza cyane kurushaho. Umuzamu arimo gufungura icyo gipangu hagaragayemo akana keza cyane kakabogari baba bambitse imyenda ihenze. Byagaragaraga ko umwana avuye ku ishuri. Uwo mwana yari avuye ku ishuri rero ninde se? Ni Cyuzuzo umuhungu wa wa mama ngo ingene Adelaide. Nyuma umushoferi utwaye iyo modoka yasabye umuzamu ngo amufungure portail. Amaze kunywa ji muri icyo gipangu arangije acaho. Musaza wanjye Cyuzuzo nari ngutegereje cyane ndagira ngo nsobanurire iyi message yaje muri telefone yanjye. Nibyongereza uyu yari umukozi wo muri icyo gipangu house girl yitwa Enchu. Umwana Cyuzuzo yasomye iyo message amaze kuyisoma abona ko ngariyo muri MTN. Umwana niyerekeyeho yagize amatsiko atangira no gusoma message z'uwo mukozi wabo ngo ni Enchu. Uwo mwana rero izo message zaramukanze cyane. Enjera atwite arashaka gukuramo inda napfa nibizateza mama ikibazo. Cyuzuzo akibonamara kubona iryo banga muri iyo message y'umukobwa nibyibwiye mu mutima nyine. Yitegereje neza abona ko Angel umuntu yoherezanyaga nawe izo message nta wundi ni umuzamu wabo kuri portail. Umuzamu w'ingiganga Angel ngo ntakureme inda ngo ahubwo ngo abaretse akazi ngo umuzamu akomeze akore ngo bazabane. Umuzamu ngo ibikenewe byose by'umwana ngo azabishaka ngo ariko ntakureme inda. Umuzamu witwaga ngo ni Kagira neza Samuel ngindara yemera ariko icy'ingenzi ngo uyu Angel ngo ayitereka akazi bosi ngo Mabuja atarabimenya. Mabuja rero ni mama wa Cyuzuzo nyine umwe wataye amafaranga n'ibyangombwa ngo kuko ngo abimenye bose babura akazi ngo babuze akazi ngo babure uko barera umwana. Aho mu gipangu nyine nabo umuzamu yabikurikiranaga n'uwo mukozi ngo ni Angel ngo baje guhagira mu gipangu cy'abandi amafiriti ngo yarabagezemo. Ayo mafiriti n'umuzamu yamugeragaho ku gipangu nyine na Angel none bateranye inda none akana karabibonye. Uyu mwana yaratuje bigaragara ko uyu mwana atekereza kure cyane. Arangije asubiza Angel telefoni amaze kumubwira ko iyo message ngo ariyo muri MTN ngo ntacyo yarivuze. Umwana yagombaga kujya muri salamanje kurya niza meza ziba zuzuyeho ibiribwa bitandukanye byinshi cyane ariko umwana wabonaga akirimo gutekereza ngo ibyo yabonye muri telefoni y'umukozi ngo bishobora kuzateza ibibazo nyine. Angel Cyuzuzo yahamagaye Angel abona amuhamagara mu gutegeka nyine nk'umwana wo mu rugo. Karame Angel amaze kwitaba Cyuzuzo yamubajije niba mama we ngo yagiye kuko yari abizi ko nyina ngo ari bujye hanze. Angel asubiza Cyuzuzo ko nyina ngo yagiye ngo saa cyenda yarahagurutse ndetse ngo yavuze ko ngo azagarukana na Teta. Teta ni gashiki k'imyaka icyenda. Ok ngo asubira mu kazi kawe. Umwana yavuze atyo asubiza umukozi umuruta kure si bosi umwana wa bosi siwe nawe ari bosi aragutegeka da. Umwana atangira kurya ibyo biryo rero reka twigarukire kuri mama wa Cyusa. Mama wa Cyubahiro ataragera hakodesha muri za giheka yahise abona nyir'igipangu ngo ni komisiyoneri nyir'ibyondo. Yari ahagaze ubona yamurakariye cyane afite umujinya mwinshi kuko ngo agomba kumusohora mu nzu. Mama wa Cyusa we yaramwenyuye cyane kuko nta kibazo yari afite. Imana yari yabikose Imana ariko urayizi. Komisiyoneri byaramucanze ubona agize umujinya kurushaho ariko agize n'urujijo bitewe n'uko uwo yari ahagaze yishyuza arimo guseka ye uraseka mu bikomeye niko yibwiraga. Sora ibintu byawe imisambi yawe yishyire hanze mfunga inzu yanjye ntabwo abapanga be bafite amafaranga babuze uranzengereza mu buhe buryo nayubatse turi kumwe ntabwo nubatse iyi nzu nguze kubonamo n'injangwe yawe. Aya ari amagambo yariye cyane Mukamugemana nyuma yo kumva ko nyir'inzu yise umwana we ngo ni injangwe. Icyari kibabaje umuhungu we yari inyuma ye ava ku ishuri. Uwo mwana nawe yarabyumvishe yumvishe amagambo y'agasuzuguro ya nyir'ibyondo. Umwana nawe byaramubabaje nyine ariko nk'umwana warezwe neza araceceka. Hari imbaraga zo kwihangana yari afite. Umwana icyo yakoze byumvishe ko bamwise ngo ni injangwe aramwenyura. Ibi yamwenyuye kugira ngo yereke nyina ko atababaye ko bitamubabaje kugira ngo nyina atarababazwa n'ibyo akiyumva nabi bitewe n'umwana we azi nyina nyine. Ubu ngubu ni amafaranga angahe agezemo? Fata ibihumbi 18 ariko kube kane uransubishamo kubera iki ko utagiye kuyama nsohokera mu nzu n'ibihumbi 72 ayo ngahe rwose ndayibagiwe aho kugira ngo ukomeze wongere mandi genda. Ibyo byari ibiganiro
agati ya Mukamugema na nyirinzu. Landlord Faza House yari inzu itarimo purafo, imbere nta marangi, yayishyuraga 18,000 ku kwezi imbere icyumba na salo. Mama Cyusa yakuyemo inoti 15,500 azihereza nyir'ibyondo, agomba kumugarurira 3,000. Bose wese bakanura amaso bitewe n'iki, ari umuhungu we Cyusa ari nyir'ibyondo, nawe ari wiyumvishagamo ko uwo mama yaba afite amafaranga agiye kwishyura. Nyir'igipangu yahise avuga ngo arigendera ama ayakinyiriyeho. Nibwo Cyusa yabajije nyina ngo ayo mafaranga yakuye mama, akazi ka mama wese ntakazi, na kazi se umuntu yakora mu cyumweru kimwe akabonye ayo mafaranga 70,000 na agasigaza n'andi mu ikofi. Mukamugema na yasobanuriye umuhungu we ibintu byose bituma umuhungu we amwenyura. Ikindi kandi umuhungu we hari isomo rikomeye yarakuye muri iyo nkuru nyina yaramubwiye. Arangije abwira nyina ko ngo azakomeza kujya yubaha kandi azakomeza kuba umugira neza no kwitwara neza mu buzima ibihe byose. Ku mutima uyu mwana Cyusa Cyubahiro wa Mukamugema yari afite ku mutima heza cyane heza cyane. Niyo mpamvu n'Imana yamukunze cyane kurushaho ikamugira mwiza. Yewe yari mutari kubona ko abantu bose bamubona bagahita yari afite igikundiro mbega. Ikindi kandi yari hindi samu no ku ishuri primeri udukobwa twamwirukaga cyangwa ugira ngo bino muri primeri ntibabimenye, ariko bagomba kwitwara neza ababyeyi bakababwira ibyiza n'ibibi. Nubwo ibijyanye n'uko kwitabwaho bitewe n'uko nyina ahagaze ntibyari byoroshye mbega. Reka tugaruke nyuma y'icyumweru kimwe i Kanombe ku kibuga cy'indege International Airport hagaragaye abagenzi bavuga ku rwego rw'indege. Muri bo hari abari bavuye i Nairobi, abandi bavuye ngo muri Afurika y'Epfo. Muri abo harimo Adelaide mama wa Cyuzuzo na Teta yarimo gukurura igikapu cy'amapine, ndetse iruhande rwe hari akana k'agakobwa gafite imyaka 9. Nubwo kari gato ariko arakarebwa akabona ko ngo kazaba keza n'uburyo babaga bagakozeho gagaragara neza cyane nk'akana ko mu mbyeyi nyine. Ninde uyu ni Teta. Basohotse mu kibuga cy'indege bahasanga umushoferi wabo ngo ni Musafiri Thomas yari abategereje. Nyuma yo gusuhuzanya binjiye mu modoka bavuye aho ngaho i Kanombe, bagombaga kugana mu mudugudu aho batuye. Uwabifite ngo ni Woman bazaga baganira ibintu byinshi, kuko uyu musafiri ngo yamenyeranye cyane n'uyu mwana mutoya ngo ni Teta. Si umwana wa bosi we se, ntajya batwara se? Ipfata urugendo rw'indege utansezeye udasezeye tonto. Wari uyu munsi ushaka undi muntu uzajya kujyana ku ishuri, njye sindimo wagiye utansezeye. Nutazajya unjyana njye sinzajya njya ku ishuri, nta wundi mushoferi nshaka. Nana ntubabare, umusafiri azajya kujyana sibyo? Izo nizo sitori rero bari bafite uyu musafiri, Teta na mama wa Teta nyine Adelaide. Nyuma y'iminota nka 37 bari bageze muri karitsiye ituje cyane. Ibipangu aho inzu biherereye bari barenze na portaye y'umudugudu, binjiye muri karitsiye nyine bagenda mu gahanda kagana ku nzu yabo ku gipangu cyabo. Cyuzuzo yari yishimye cyane nyuma yo kubona mama we na gashikike Teta. Yewe barakundanaga cyane. Umuntu wabonaga yijimye mu maso yari nde? Yari Angel umukozi wabo wagaragaraga nk'utishimye pe. Ikindi bisi bisanzwe kuri Angel ubundi ni igisasi arasaragurika. Abari muri mudu za danje abafite imyuka, ndetse uyu Cyuzuzo yari azi impamvu uyu mukozi wabo Angel atishimye, ariko yari yabyihuriye yabyigumaniye. Uyu munsi ndagutsinda, waransinze cyane ntaragenda. Barakubeshye uri muto kuri njye, nuramuka unsinze nzarara muri salo nta nubwo nzarya iminsi 3 yose. Byari ibiganiro hagati ya Teta na musaza we Cyuzuzo. Bakunda guhangana ngo mu gukina game yo kuri televiziyo, game ya football ngo ni PS Pro Evolution Soccer video game, abenshi bayita nyine ngo ni World Soccer. Icyakurikiyeho ni iki? Byari gucana televiziyo bagatangira ngo kurushanwa yo PlayStation. Ku nshuro ya mbere umwana wari uvuye Cape Town muri Afurika y'Epfo yatsinze musaza we. Cyuzuzo yarirakaje, Teta arishima cyane, ibyatumye na nyina seka. Muri rusange yari famiye ibona nta kintu ibuze y'umunezero mwinshi. Nyuma yaho urumuri rw'izuba rwaramiswe, amanywa avaho bigaragaza ko umwijima winjiye, ijoro ritangiye. Byari 3 z'ijoro ubwo famiye ya Adelaide n'umugabo we ngo ni Mr. Octave bari bahuriye ku meza bari kurya ibisangira by'ijoro, ariko Mr. Octave we aba muri Afurika y'Epfo. Mu buryo butunguranye rero uwatetse ibyo biryo we ntiyagaragaye ku meza, kandi si bisanzwe ubundi akunda kuba hari. Enje ari he kataje ngo dusangire ibya nimugoroba? Mama Cyuzuzo ibyo yabibajije ubona nawe bimutunguye ari ubwa mbere abibonye.
yavuze ngo ntameze neza araryamye. Cyuzuzo yasubije atyo ariko yari azi ibijya mbere. Barangije kurya, Teta yarimo kubwira nyina ubuzima ngo bwo muri Afurika y'Epfo kwa papa we, ndetse anamubwira ko ngo Mr. Octave papa wabo ngo yavuze ko bazasubirayo ngo muri vacances ngo akajyana ngo na musaza we. Ah, musaza we yewe yumvise agize amashyushyu cyane n'amatsiko menshi, kuko iyo haje kurira ibyo kurira indege ngo bajye muri Afurika y'Epfo kwa se, aba yishimye cyane. Ngakunda kugenda mu ndege cyane. Baganira ibintu byinshi cyane bigeze saa yine z'ijoro, buri wese rero yagombaga kujya mu cyumba cyo kuryama. Mu gihe abantu rero barimo buri wese akurikira ingiti nyine kugira ngo aryoherwe n'ibitotsi by'ijoro. Gusa kuri mama wa Cyusa Mukamugemana we si uko byari bimeze. Yatekerezaga ubuzima bwe bw'ejo n'ubw'umuhungu we, anashima Imana yatumye yishyura inzu, ariko abona ko ejo hagoye kuruta uyu munsi. Impamvu nta yindi, bizinesi ye yasubiye inyuma cyane bitewe n'uko aba agomba gusaba kuzana ibikenewe mu rugo we n'umuhungu we. Ibibatunga n'ibyo bambara, ndetse yabonaga bizinesi ye ngo agiye kuyireka ngo igishoro cyaramushiranye. Ndetse yarimo no kwibaza ngo ese mu gitondo nzagaburira iki umwana wanjye, kuko kuri aya mafaranga yari yasigaye nayo si menshi yishyuye andi madeni bari bamumereye nabi. Mbega yagize impuhwe cyane azigirira umwana we ngo yavutse mu bibazo akavuka ahise agahita apfa. Iryo joro ryose yaraye arira asaba Imana, we ngo yari afite ubwoba bw'ejo akifuza ko butacya. Ntibyagenze nk'uko yabitekerezaga. Rero mu gitondo harageze, yagomba kubyuka kare. Yabanje kumesa, amesa imyenda ye n'iy'umwana we, ariko yamesaga afite ibibazo byinshi disi yihebye. Bitunguranye yumva ijwi ryinjiye mu matwi. Ubu ibitekerezo bihita bimubwira direkite ko ari umwana w'umuhamagaye, uwo mwana wari ukiri mu buriri. Mama, mama, telefone yawe irahamagaye, yinzane hano ndimo ndamesa. Yego ndayizanye mama. Cyuzuzo yafashe iyo telefone agenda agana aho mama we yameseraga. Ataramugeraho yaramubajije muri nde uhamagaye. Cyusa afata telefone ayizamuye kugira ngo amubwire uhamagaye, aramubwira ngo handitseho mama Cyuzuzo. Mukamugemana yahise akanura amaso vuba vuba ahita ajya gufata ya telefone yari mu ntoki z'umwana we kugira ngo ahite ayishyira ku gutwi. Agifata telefone yari iziritswe na karababendi, indobo yari munsi yayo arimo kumesa. Batire yahise ihubukamo akarababendi kari kamanutse, nibwo batire yahise imanukira mu maso. Shutu neza amatwi, ndagutumiye muri iyi nkuru yacu nziza. Urabizi iyo tugitangira igice cya mbere nibwo turimo kuyinjiramo, uribwa ko twatangiranye n'iyi nkuru Cyusa Cyubahiro arimo kubwira Cyuzuzo ngo kuki koko ngo ibi bintu bibaye ari we biturutseho, ngo ibi ni ibiki amukoreye, ngo kuki atamusobanuriye neza. Reka nk'uyu biri ibanga rero tutarinjira mu nkuru neza kugira ngo utangire uyisobanukirwe. Cyusa n'uyu nguyu wari uhereje nyina telefone batiri ikagwa mu maso. Cyuzuzo n'uriya mwana wo mu gipangu kuri iyi nshuro uwari uhamagaye ni mama wa Cyuzuzo batiri ikagwa mu maso. Kandi kuri iyi saha mama wa Cyusa ntazi icyo bari burye uyu munsi we n'umwana we. Urundi ruhande turimo turabona famiye y'ababosi y'abaherwe. Hanyuma baje guhura bate, baje kongera umwe kubwira undi ngo ibi ni ibicyo nkoreye gute. Wowe niba uri mushya hano nizere ko wakoze subscribe, ukore kuri subscribe. Iki ni igice cya mbere turakomezanya, nzi ko izakuryohera. Hariho n'izindi nkuru hano nyinshi n'uduha subscribe runiri bubuhombye. Turakomeje. Kucya mwitwe yewe mwikomo akamubwira ngo yari kubera bimubwiye mbere ngo ibi byose ntibyakabayeho ngo kandi ari umuvandimwe. Nibiki byabaye uzabane nanjye muri iyi nkuru, nzi ko tuzakuramo ibintu byinshi kandi tukagirana n'ibihe byiza cyane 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 kuko twabanye mu zindi nkuru barabizi. Iyi nayo n'ubunonosi n'uburyohe gusa n'isukari. Hano mu nkuru z'urukundo ikinamico n'agasobanuro, inkuru z'urukundo mix bivangavanze, njyewe ndi Crema the game changer. Kubera iki? Inkuru zacu zitandukanye n'izindi. Nushaka kutwandikira kuri WhatsApp ku mugore w'ishyamba, ukimanuka neza winjiye muri channel ku mavideo, uramanuka ku mugore w'ishyamba uhita ubona nimero za WhatsApp. Mwubwiye ko muri iyi nkuru uzahigira byinshi kandi uzaryoherwa cyane. Nibwo tukiri gutangira inkuru, utu twose tuba tugomba kuzamo. Turacyari mu gice cya mbere kandi kirakomeje. Ndagutumiye ubane nanjye dutangirane tuzayisozanye. Uzambwira ugibuka comment n'uryoherwa cyane, ushyireho like kuri buri video. Nizere ko wakoze ku nzogera. Iyi nkuru harimo urukundo rwinshi, ubuzima bwinshi, guhinduka, ejo n'ibindi n'ibindi. Turakomeje mu gice cya mbere. Yatoraguriye abatiri arayihanagura
ayisubiza kugwa amahirwe abona iratse azengurutseho ka karababendi kamwe gafunga ku mafaranga nyine telefone iraka yose areba uwamuhamagaye rero yewe ubu se yagarutse mu gihugu sinari nzi ko disi azongera kumpamagara gatoroshike matushi yayirambitse ku myenda atarayishyira mu maso akomeza kwimesera bitunguranye telefone yongera ahamagara yihanagura vuba vuba intoki uwari uhamagaye nta wundi ni wa wundi mama Cyuzuzo mu maso rero hamujya kamugemana hahise hagaragamuramo akanyamuneza no kumwenyura aratwenga twenga nyine ntiyatinze ahita kanda aho kwitabira alo amakuru y'iminsi muvandi amakuru ni meza wowe n'abana bawe muri rusange famiye turashima imana abana bamerewe neza bite cyusa ameze ate cyubahiro nawe araho baganira utuntu n'utundi mama wa Cyuzuzo amubwira ku bitandukanye ndetse amubwira no ku rugendo yagiyemo muri Afurika y'epfo ngo byagenze neza ngo yaragarutse n'umwana we w'umukobwa ndetse yahise atumira umukamugemana n'umuhungu we ngo baze gusangira ibya nimugoroba ngo yaramwikundiye ngo yamugiriye neza ngibi ibintu byo bigwa mu maboko y'umuntu mubi ngo ntiyari kongera kubibona babyemeranijeho bakopa telefoni Mukamugemana yashimye Imana ngo imuhaye inshuti nziza nibwo yabwiye umwana we ngo saa cyenda z'umugoroba abe yahageze ngo hari imodoka iri buze kubatwara ngo aramujyane iwabo w'umwana ngo bende kwitiranwa ngo yitwa Cyuzuzo impamvu ni uko muri weekend Cyubahiro uyu Cyusa iyo bigeze nimugoroba ajya gukina umupira n'abandi bana ngo hari n'igihe bajya gukina nyine n'utundi dukino tw'abana ngaba hari rero saa cyenda yakarabye ngo hari ahantu bari bujye gutembera ngo mubakire amasaha ari icumi byageze saa sita Mukamugemana ahereza umwana w'amafaranga niyo mafaranga yo gukoresha yonyine Mukamugemana yarasigaranye mu nzu yari yatetse igikoma umwana agiye kugura amandazi atanu ngo kugira ngo bayarye Mukamugemana ahereza umwana w'amandazi atatu nawe asigarana abiri Cyusa ntabwo ibyo byamushimishije yafashe ikirindazi kimwe agisaturamo kabiri ngo agabane na nyina imitekerereze y'abana se ntuyizi batangiye kubishwanira rero hagati ya mama n'umuhungu bitewe n'urukundo buri wese afitiye undi yumvaga ngo umwe yarya atatu undi akarya abiri umuhungu akumva ngo bagabanamo kabiri aha Cyusa n'umukobwa yafashe amandazi atangira kurya arangije abwira nyina ngo arahasi ngo icyo gice kiramunaniye ngo namufashe akirye nyina yasekeye mu mutima umwana we aramuzi azi ko yanze kurirya araryemera kugira ngo amushimishe icyo gice kirindazi ngo basangire ibingana nyine yari icyo cya kabiri kugira ngo ashimishe umwana we biba bya bindi bavuga ngo ni ufate senkani zawe na zimwe nange sangire rero 50-50 bazamura ibikombe by'ibikoma nyine kugira ngo basunike ayo marindazi bashimira imana kuko amanywa babonye ibyo bashyira ku munwa karabavavu baramwe ngo harimo imodoka iraje kudufata mu kanya Mukamugemana Dorine abwira gutyo umwana we vuba vuba nuko umuhungu we Cyusa yagombaga gukora ibyo nyina amubwiye vuba vuba ajya muri dushe umwana ajya gukaraba barangije kwitegura nibwo bageze kuri kaburimbo niho bari babwiye ngo babasanga muri za giheka nyine ntibyo ari byoroshye ko bahita bamenyana n'uwo mushoferi yagombaga kubanza kubasobanuza niba ari baje gufata inshuti uneze amatwi ku nshuro ya mbere rero nibwo ubuzima bwari butangiye kumva ununusi ni nabwo Mukamugemana Dorine n'umuhungu we Cyusa bari binjiye muri mu modoka ihenze imodoka irimo esi imodoka wicaramo kumva itandukanye na za hiyasi bajyagamo buri munsi bagiye mu mujyi cyangwa bagiye nk'ahandi hantu bagiye nko mu ntara yewe ariko abantu bafite rwose babaho n'isi abifite mbega imodoka nziza nimbona amafaranga nzagurira imodoka nk'iyi mama ibyo byari ibyo Cyusa yibwiraga mu mutima ye yicaye muri iyo modoka nta muntu wumvaga ijwi ry'uwo mwana nyine yabivugiragamo imbere mwana wa ngiye kugusabira ku mana uzige cyane ntibigutere ikibazo uzatera imbere nawe ibyiza uzabigeraho imana yarabiduhaye ngo tubitegeke tuyobore ibikururinda n'ibyo mu nyanja n'ibyo mu kirere n'ibyo ku butaka ibi ngibi mwana wanjye nzagusengera uzabigereho nzi ko uzagura imodoka nziza mu gihe cyawe hazaba haraje inziza zirutiye mwana wa jya wibuka ibyo nyagiye nkubwira nukura uzahangane cyane uzaba umuntu w'umugabo mwana wanjye kuvuka uri umukene ukavukira ahantu wakennye iryo si ikosa ryawe ariko gupfira mu bukene ntacyo wabikozeho ngo ubwigobo turimo ayo ni amakosa yawe mwana we ibyo nabyo umubyeyi n'umwana burya baba bafitanye connection Mukamugemana Dorine yabyibwiraga mu mutima we atavuga ari nk'isengesho arimo gusenga asabira umwana we uruhu zabo mbega zari za connection umuhungu na nyina niyo mpamvu kwifuriza umwana we byiza ari byiza no kumutoza kugira ishyaka no kuba umuntu muzima nabyo ni byiza ijwi ryone ryarumvikanye bituma porte nini y'icyo gipangu cyiza cyane cyuzuyemo indabyo nyinshi gifungurwa muri woman za kagugu nyine ku gisozi uwo mushoferi ngo ni musafiri yinjije imodoka mu gipangu mu kizu cya Mr. Octave umugabo w'ingeni Adelaide
umugabo wibera muri Afrika y'Epfo. Abashyitsi murisanga, murakaza neza mu rugo. Murakoze. Iryo ryari ijwi rya Delayiti, mama wa Teta ndetse mama Cyuzuzo. Abashyitsi bakigera mu nzu bababajije ibyo bakunda kunywa, ibyo bari bukonsome mbega. Nibyo bwo rero House Girl yagiye muri frigo akuramo Fanta Orange, akuramo n'igikokakora kinini. Mama wa Cyusa bamuha Coca-Cola, hanyuma Cyusa bamuha cya Orange. Cyuzuzo na mushiki wa Teta baraje begeraho Mukamugema na yicaye bamusuzanye n'amaboko kabiri mu cyubahiro cyinshi, ndetse mama wabo ababwira ko uwo mu mama ngo ari nyine wabo, ngo ari murumuna we, ngo yitwa Mukamugema na Dorine. Ndetse na Cyusa yari yahagurutse yaramukishije amaboko kabiri Adelaide nyine mama wa Cyuzuzo na Teta. Urebe abana bose icyarimwe utitaye ngo yavuka aturutse ahantu bikeneye, aba ni mu bakire bose wabonaga ari abana bubaha cyane barerwa neza. Wabyaye umuhungu w'ibogari, uzi ko arusha ubogari n'umuhungu wanjye, kandi nzi ko atarushwa. Mama wa Cyuzuzo yavuze arimo guseka ariko ari kureba umuhungu we ameze nk'ugushaka kumugira ngo amutere burage nyine. Mama narimbizi kuri buntere burage, narimbizi ko ugomba gushima umushyitsi, ariko njye ndi bogari kumurusha. Ha musaza wanjye, reka kwiyemera, uyu mushyitsi arakurusha. Aka ka Cyuzuzo ngo gakunda kwikinango n'akabogari ngo ku ishuri urabe kabwira. Kakaza kabivuga no mu rugo rero. Ni nka kumwe akana k'agakobwa bavuga ngo akana kejya, kakarinda gakura kiyemera nyine ngo akobwa yiza. Ngo umukobwa mwiza, ngo ntacyo yakora ngo iservisi zose zirizana. Yajya no mu kazi bikamunanira, ngo kuko ngo yakuzombwira ngo umukobwa mwiza. Ngo azi ko ibintu byose bimwizanira. Mbega yarapfuye mu mutwe. Ariko si ibi bya Cyuzuzo nyine. Ariko Teta, watangiye gukunda uyu mucyusa wawe, uyu mucyubahiro. Bose basetse ariko mu byishimo, kuko ibyo byose byari blague, muri urwo rwo hiberamo tu blague. Nuko Adelaide mama wa Cyuzuzo na Teta avuga ko ari we wazanye ikiganiro, ko rero bose bashyizeho comment, ariko ko ari we ufite ijambo rya nyuma, ko ari we uri bufunge ikiganiro. Mwana wanjye Cyuzuzo, ratabihorere, wowe uri bogari kubarusha bose, utabirakariramo ndakuzi. Cyuzuzo ahita ahaguruka yishimye ngo ni bogari, ndetse ngo azajya kwibera kwa mamudogo uwo waje, ngo muri iyo nzu ngo mu gipangu ntibamukunda, ngo bakunda kumusebya. Ngo rero ngo Cyusa ngo agume hano, ngo we ngo azajya kwibera ngo muri Giheka, ngo yibanire na mamudogo kwa nyina wabo nyine kwa Mukamugema na Dorine, ngo agurane n'uwo muhungu wazanye ngo we yigireyo. Umwana wo mu gipangu ngo ajye kubayo, uwo kwa Mukamugema na nawe aze kuba mu gipangu ngo bagurane. Bose baraseka ndetse na Kateta karabyemeza ngo umusaza we akagende, Cyuzuzo ngo higumire ngaho ngaho ngo Cyusa. Mu gihe rero ibyo byose byajyaga mbere aho muri salon, nibwo Enjo yazanye izo Fanta azana n'ibirahuri. Nyuma ya story zitandukanye rero, nibwo Teta na musaza we Cyuzuzo bagiye gukina game yabo rero kuri televiziyo hejuru. Byabaye ngombwa ko bajyana na Cyubahiro Cyusa nyine, kuko yari yamaze kuba inshuti yabo. Basize ababyeyi barimo kuganira story kujyanye n'ubuzima nyine nk'abantu bakuru. Hari igihe abantu bakuru baganira abana bababisa, si ngombwa ngo abantu bakuru be biciye muri salon n'akana kari gusubiza iyo ibyo babona bakuru baganira. Ibyo nta muco burimo. Hakurikiyeho iki? Mama Cyuzuzo Adelaide yasabye umushyitsi we mama Cyusa ngo amubwire story n'ubuzima abayeho, amubwire business ye, inyungu abonamo, aje yinjiza ku munsi se, uburyo ajya kurangura n'ibindi nk'ibyo. Baganiriye byinshi cyane, ndetse mama Cyuzuzo na Teta byagaragaye ko agiriye impuhwe uwo nguwo mama Cyubahiro nyine mama Cyusa. Ndetse arangije aramushimagiza, aramubwira ngo uri intwari, ngo warahagaze urashikamo, ngo iyo bundi mugore udatekereza neza yari gupfusha umugabo ugahita yigira indaya, ngo ari kubwira ko yamuruka mu mifuka akaba arimo gukora, ngo ibyo ni byiza cyane. Reka twigarukire no ku ruhande rw'abana, uko iyi nkuru irabareba cyane, bagomba gukura tukamenya ibyabo byose, niyo mpamvu baje gushwana DC, umwe akavuga ngo kuki biguturutseho. Bari barimo gukina game rero. Cyuzuzo umwe ukunda ko bamwita bogari wo kuba bosi nyine yagaragaye yarakaye bitewe nuko bamutsinze cyane kuri iyo PS nyine, umukino wa football wo kuri televiziyo. Teta yagombaga kuvaho kugira ngo na Cyusa akine w'umushyitsi. Cyusa ariko avuga ko ngo kubera ko babayifite mu rugo ngo bashobora kumutsinda, ngo ayibona rimwe na rimwe. Cyusa yahisemo ikipe ntoya niyo afata mu bihangange. Umukino urangiye, yewe bose ntibabyumvisha Cyuzuzo umukunda ko mwita bogari umusaza wa Teta bari bamutsinze, yahinduye n'ikipe ashyiramo ikipe nini y'igihangange
ariko nuko byagenze. Teta rero yasetse cyane musaza we. Basanzwe bagirana brage zo kurushana. Ndabizi nawe urumiwe. Kuki se ubona cyusa aje mu bakire agakina iyo televiziyo? Agakina nyine akabatsinda kandi bo batabifite. Impamvu nayindi inshuro nyinshi cyusa yavuye ku ishuri yajyaga gukina umupira. Ubundi rero hari byo ari byarateye nyine. Hari udusare bashyiramo amagame. Ugasanga umuntu yafashaga gusare agashyiramo amateleviziyo abana bakaza bagakina PlayStation bakishyura ibiceri. Izo PS nyine bakina imikino y'imipira. N'izindi game zitandukanye zo kuri televiziyo. Uzi ko umwana uwo mukino yarawuzi cyane hazagamo n'abawuzi bagashyiramo ibiceri kugira ngo barushanwe n'uwo mwana. Shutu neza amatwi. Ubucuti bw'abana babiri rero naho bwatangiriye. Cyuzuzo na Cyusa. Uwo mukino wari urangiye rero Cyuzuzo yaratsinze umukino ariko Cyusa yari yamutsinze ibitego byinshi mu mikino yabanje. Ubucuti bwabo rero gutangiriraho nyine. Nyuma y'amasaha runaka famiye yose yahuriye kuri tabla manche muri sala manche kugira ngo basangire ibya ninjoro. Dina. Ameza ari yuzuye ibintu bitandukanye, imbuto, imboga z'ubwoko bwose, uburisho n'ibindi n'ibindi. Mukamugemana, Dorine n'umuhungu we Cyusa bari bumiwe ariko ntibabigaragaje nyine. Bahisemo kwicecekera. Mu gihe bakirimo kurya nibwo Kateta kazanye brage ko musaza we mumushyitsi yamutsinze kuri game. Bose barasetse bituma Cyuzuzo asa nk'urakaye ariko nyine ntabwo ibyo byamugeraga ku mutima. Si umwana se. Ku meza ninjoro hari Enjo, hakaba n'umuzamu. Twebwe turabizi ko uyu muzamu afite nyamabanga yo kubikurikirana na Enjo ngo bahaze amafiriti. Ngo none bishobora kuba byaragize ingaruka. Ndetse undi muntu ubizi ni Cyuzuzo, niwe wabibonye muri message. Mu gihe Enjo yari amubwiye ngo amurebere message y'icyongereza yajemo agasanga ariyo MTN, Cyuzuzo agasoma n'izindi. Wari umunsi special, haje abashyitsi bose bagombaga gusangira. Niko mama ba Cyuzuzo na Tete yari yabisabye. Adelaide. Amagambo ya Tete rero yatumye na Andrew ayivangamo atangira guserereza cyane Cyuzuzo. Atazi ko Cyuzuzo birimo kumubabaza. Uyu Andrew rero mu magambo menshi atabanje kuyakontorora ahita abwira Cyuzuzo umwana wa boss. Ariko Cyuzuzo, uyu nguyu Cyusa akurusha ibintu byinshi, byinshi byiza. Yagutsinze muri game kandi wowe uhora wiyita ngo niwe master ngo wa PS, ngo niwe master w'iyi game. None rero uvuye n'umuntu ubikurusha. Yakwemeje. Ikindi nawe mwavugaga uyu niwe boga ari kukurusha. Cyuzuzo arakaye ahita avuga, hanyuma se w'umwana ufite mu nda azaba boga ari kundusha cyangwa uzamwica cyangwa uzayikuramo? Cyuzuzo yari ahubutse avuze amagambo menshi. Hahise humvikana televiziyo ari inyuma iri kuvuga muri salo, abandi bose bahise baceceka. Kuri ayo meza muri sala manje hahise humvikana ijwi rero nyuma y'umunota, Enjo uratwite? Cyuzuzo subiramo ibyo uvuze. Ibintu uvuze ntabwo mbyumvishe neza. Mama, ntabwo nyumvishije neza ibyo navuze. Enjo se si umukobwa? Igihe cyane cyane cyo kubyara nikigera se, ntazabyara wenda ntazabyara umuhungu akabyara uwo muboga ari kundusha? Mama, nibyo nari nshatse kuvuga. Kubera rero ibyo bisubizo Cyuzuzo yarashubije mama we Adelaide, Enjo akumva ukuntu Cyuzuzo asubije, Enjo yahise yiruhutsa. Abona ko atari bwongere kumenyera Cyuzuzo amuserereza. Ni umwana muto ariko afite ubwenge bwinshi. Aha, ntibyoroshye. Yahise ziba araceceka ntiyongere kumuserereza. Yarabaye nka wa wundi ngo ufite ikido kinini uhuye n'ufite uruhare. Ufite ikido kinini akamubwira ngo ariko ngo uko ikibugu kikoreye ngo ikipe zirakenera he. Undi nawe agahita amusubiza ngo we ko umupira wawumize ngo barakina iki? Biba kimwe kimwe nyine. Burya ngo ushatse guserereza umuntu nawe ntiyabura ibyo guserereza. Oya, ibintu bivuzwe nanjye nabamaze iminsi mbitekerezaho. Enjo, ejo nzajya kujyana ku bitaro bagupime. Kuva mvuye muri Afurika y'Epfo narakubonye. Imyitwarire yawe ni nk'iy'umuntu utwite. Usigaye uryama cyane, ntugikora, uba ufite umunaniro. Enjo, mbwize ukuri, uratwite? Umwana wanjye ntabwo ajya apfa kuvuga. Ayo ni amagambo ya Adelaide wabazaga Enjo umukozi wabo. Oya mami, ntabwo ntwite. Aha, Enjo yasubije atyo, ariko wa muzamu ngo ni Kagiraneza Samuel. Yari yunamye arimo gutitira azi ko bagiye kumuvuka wenda bamwirukana akazi. Ndetse Cyuzuzo byose yari yabivumbuye. Hari abana, aha, ubwenge bwabo butari ubwina. Icyo yakoze Cyuzuzo yise yicira ijisho uwo muzamu ngo ni Kagiraneza. Yewe zamu yahise amira ibyuya mu mugongo urutirigongo rwose. Ku ishati yawe uri kubibona hamanutse umurongo umanuka wa ekwateri direkite. Uyu nguyu Kagiraneza Samuel yahise amenya ko uyu mwana Cyuzuzo atari uwo gukinisha nubwo ari umwana umukina wuzi kumurusha. Byose yabimenye, abizi ko uyu muzamu yateye inda umukozi ariwe Enjo. Yahise atangira kugira impungenge akeka ko ashobora kubura akazi. Yego nyine, yaje gutera umukozi w'abandi inda akora ku gipangu cyawe. Urumva se bitari ikibazo? Aha, mama wa Cyuzuzo na Teta, Adelaide amaze gukara umukozi we 100%.
umukozi byarangiye abyemeye ariko buryo yemera ko twite indasijya yishira oya yese saba ko ngo ashaka kujya kwita ku burere bw'umwana ngo agiye kuba retsa akazi ariko yanze kuvuga se w'umwana kuko se w'umwana ngagomba gukomeza gukora akazi ita ku mwana nkuko bari barabipanze nyine ni umuzamu ngo nikagira neza Samuel bitewe nuko yari atwite rero mama wa teta na cyuzuzo ari wa Deraide yaramwemereye ngo yigendere nubwo ukwezi kwari kutararangira ariko yaramwishyuye amuha n'amafaranga yo kumushimira ngo babanye neza ngo ajye gutangira ubuzima imyaka ibiri yose ahamaze ngo arera abana be n'isi kuko undi yari yamubwiye ko ngo agiye gushaka umugabo Adelaide rero mama teta na cyuzuzo yari asigaranye pressure yo gushaka umukozi usimbura bitewe nuko ahora mu ngendo ngo umuntu uzabasha kurera abana be n'isi arazenguruka cyane ahadakora business n'i Burundi agerayo na Kampala na Zahe hose amasaha ari icumye buri wese yari yageze mu cyumba cye agiye kuryama uwo munsi barabashyitse ngo bari buharare mama cyubahiro mama cyusa nyine bamweretse icyumba ari buraremo ndetse cyusa yagomba gukorera mu cyumba kimwe ngo na cyuzuzo abana b'abahungu ntubazi se bari bikanze ngo babaye abacuti mu buryo butunguranye iryo joro hari abantu batatu ritari ryoroheye uwa mbere yari zamu ngo nikagira neza Samuel uwa kabiri ni Angel wari ugutekereza ubuzima busa agiye gutangira ntubizi se wabaga nk'ahantu ugiye kwimukira ahandi kure nshuti neza amatwi ukuntu biba byifashe cyangwa uvuye mu kazi ugiye gutangira kandi ntibiba byoroshye ibi byo tubiziranyeho nk'abantu bakuru n'abashyashya kandi barabishye undi yari nde undi yari mama wa cyuzuzo na teta Adelaide we yatekerezaga ahazakura umukozi mwiza uzarira abana be mu gihe azaba adahari yagiye nko mu matripu nyine mu safari y'ubucuruzi we ngahora mu kirere mu ndege mbega hari abantu bateye batyo ku ruhande rero rwa cyuzuzo na cyusa bari barimo guhana story zaho biga cyuzuzo na mushiki we teta biga ngura colombiere niho bigaga iri shuri naryo ryaramenyekanye cyane mu gihe cyaryo ngo higa abana b'abantu bifite cyuzuzo nk'uko cyusa nawe yigaga mu wa gatanu nawe yigaga mu wa gatanu hanyuma teta akiga mu wa gatatu primaire muri story rero cyuzuzo yingingaga cyusa ngo ajye agerageza ngo ashake ukuntu aza ngo buri wa gatanu nimugoroba ngo azajye asubiraho nimugoroba ngo bakine igisubizo cyubahiro rero cyusa yatangaga yabwiraga cyuzuzo ngo azabanza bisabe mama we ngo nabyemera ngo azageze nawe aho ngaho yari yahakunze cyane noneho game atari butanga igiceri sha abo bose rero ibitotsi byarabatwaye hazaho gutuza nyine hasigara za muhanzi muri iryo joro rero Angel ari mu bibazo byinshi nibwo yahamagaye zamu kugira ngo baganire kuri gahunda zabo zo kubikurikirana ngo byagize ingaruka zamu yafashe telefoni aritaba baganiriye byinshi baganira ku buzima zamu yari yiteguye ngo kwita ku mwana we yaramwinginze ngo uzagendeshe ngo atazakubazwa gutinda nyuma yaho nyuma y'uyu masaha baganiriye ijoro nk'ibisanzwe kuri bo baratiritanaga cyane buri wese yakomeje gahunda se umwana aryama undi akomeza gahunda y'ubuzamu ku ruhande rero rwa mama wa cyuzuzo na teta Adelaide yakomeje gutekereza ukuntu agomba gushaka umukozi vuba vuba nyuma yagaragaye arimo kumwenyura muri iryo joro mu cyumba cye nyine muri master bedroom mu cyumba cy'ababyeyi nubwo kiraramo wenyine umugabo yibera muri Afurika y'epfo nibwo yabyutse ajya muri draw muri tiroari akuramo urupapuro n'ibahasha n'ikaramu afata n'igitabo cyo kwandikiraho atangira kwandika byarangiye bukeye byari ku cyumweru umunsi utuje cyane muri iyo nzu hagaragaye nk'akanyako guceceka kuko abenshi bari kuva aho ngaho bakigendera muri icyo gipangu abari kugenda n'indi nande harimo Angel umukozi w'amazi igihe yari kwigendera zamu ntiyari kubabara se uretse ko bari bapanze uko bagiye kubikurikirana undi yari cyusa cyubahiro uyu nguyu nawe cyuzuzo bari barimo gukina na gashiki ke teta bari bamwishimiye cyane undi wari kugenda ni mama cyusa ari we Dorine Mukamugemana hari gusigara irungu ariko kandi ka teta kari kakunze cyane cyusa ntabwo ari ugukunda bimwe by'urukundo ngo by'abashiri n'abana nyine kuko aba n'abana umwe yishimiye undi kumubona iwawe ibitekerezo ipfuye ntabwo ibikenewe keretse wenda nibakura nibwo bazabikurikirana bizaba byoroshye se tuzareba teta we yumvaga cyusa ngo atagenda ndetse cyuzuzo yari yabonye umuntu bakina batangiye gutsindagurana mbega kuri ya PlayStation kuri FIFA nyine y'uwo mupira bakinaga bahinduranya amakipe n'abakinnyi ukamuha size ushaka ukabakoca mbega ukaba na rubitiri ibintu nk'ibyo iyo weekend bari bakunze ubuzima cyane bwa Mukamugema na Dorine n'umuhungu we utitaye ko babaho ubuzima buciriritse ariko iyo famiye yari yabikundiye cyane babahaye n'agaciro cyane bose mama wabwiye cyusa ntagende mama mudogo waduhaye cyusa akagumana uri brother sibyo wakigumiye hano ukagitsinda cyuzuzo mama mudogo nakubuza kuza ngenzaza nibera iwanyu
aka kari ka teta kifuzaga ngo cyusa yakigumiraho ndetse na musaza w'icyuzuzo yuvaga cyusa yahaguma ngo barimo barakina n'isi bari bamenyanye mu kanya nko guhumbya ariko abana bashaka ngo kwigira kwa mamudoko nubwo yabisabye cyane ubona bimurimo ariko nta gisubizo bamuhaye bose abo bana nta gisubizo bahawe teta yatangiye kurira ngo ni agumaho bituma cyusa nawe yumva agize agahinda yabitekerejeho yibuka wa mugabo nyirinzu ukuntu ajya mwita ngo ninjangwe ahita abona ko hari abandi bantu disi bamuha agaciro amaso yo kunywa icyayi yarageze bamaze kunywa icyayi Miss Angel umutantini niwe wabaye uwa mbere kuva muri icyo gipangu arigendera ariko aho yari agiye yarabizaranyeho na zamu shoferi musafiri yajyanye 12 Angel niho bene wabo ngo bari batuye uzamukumanuka 19 warenze ku cya mitsingi musafiri agaruye imodoka byari ngombwa kapakiza cyusa na nyina abasubize nyine muri za giheka aho batuye basezeranyeho hari igifurushi mama wa teta na cyuzuzo yahaye mama cyusa ngo byari nk'impano mbega yamushyiriyemo ndetse bemeranyaho ngo ko bazavugana kuri phone yewe mukamujyemana Dorine yashimiye cyane mama wa teta na cyuzuzo Adelaide ngo babakiriye neza cyane bari baherekeje abashyitsi ibyo bamubwiraga mu modoka ndetse ka teta nako kari muri iyo modoka ngo gaherekeje abashyitsi cyuzuzo nawe yinjiye mu modoka bavuga ko ngo bagiye kureba kwa mama mudoka ngo bashaka kuhamenya kuko nyina Adelaide yari yababwiye ko Dorine uyu mukamujyemana ngo arimo n'umunawe yewe Adelaide yari yumiwe Adelaide wese ava mu modoka ariko abwira shoferi ngo agaruka n'abana ngo batamubwira ngo baragumayo ngo ejo ni ishuri arangije abapepera mu modoka igiye wasigara ku gipangu bahageze imodoka yagombaga gukata cyusa yasezeye abo bacuti be bashya teta na cyuzuzo ababwira ko ngo azageza buri kuwa gatanu abana rwose muranshimisha ukuntu mpita mwikundanira mama we nibyo yasigaye arimo kubwira umuhungu we imodoka imaze gukata bakigera mu rugo urabizi agapfundikiye gatera amatsiko yatangiye gufungura cya gifurushi cya gishashi kinini cyuzuyemo ibintu ngo ni shangazi yaje Adelaide yari yabashyiriye mu modoka ngo ni impano yararebaga ngo arebe ko wenda baza kubonamo icyo kurya cya nijoro kuko bari basize mu rugo rukinga bangahe nta kintu bibereyeho nubwo iyo weekend bari bayimaze barya neza cyane imeza yuzuye ibintu bakumirwa bikanasaguka kandi ko bazi ko mu rugo ntacyo basize ntibiba byoroshye inshuti neza amatwi aha ntiyarya ngo ahage aratekereza ngo isubumba igenze nk'idisi ngo uwo ari kubima ntibabyangize ngo hari abantu bangize ibyo kurya hari abandi bashonje yasanzemo ibintu byinshi harimo ibyo babakuriye muri firigo nk'amafi y'umukije amafu imiceri n'ibindi hari n'ibahasha yasanzemo agira amatsiko yo kumenya ibyanditsemo shimwa mana yo mu ijuru shimwa gitare cy'amahanga iryo ryari ijwi rya mukamujyemana nyuma yo gusanga ibifaranga muri iyo bahasha iryo ryari ijwi ryakanze umwana uri mu cyumba ahita aza muri saro kureba icyo nyina atangariye arimo gushima imana niyumvishaga ko abonye amafaranga yari muri iyo bahasha mama ibaze iyo utaramushubijisha ko ikofi ye ubungubu se tuba twishimye gutya nakinnye na gemu reba aracyaguha n'amafaranga wishyuye n'inzu imana ishimwe mama kugira neza ni byiza koko mama nk'uko ujya ubimbwira mukamujyemana yabaze ayo mafaranga avumbura ko ari 50,000 by'amanyarwanda yashimye imana ahise atakeka ko ashobora guhindura ibyo acuruza akareka gucuruza imbuto akaba yahindura agacuruza imboga ngo ntawe utazigura bitunguranye ahita abona muri iyo bahasha harimo urupapuro rwanditse yagombaga kugira vuba vuba ngo amenye ibyanditsemo amaze gusoma yabaye nk'umuntu ukubiswe n'amashanyarazi arumirwa ibyo bita gukubitwa n'inkuba mbega muri iyo baruwa yasomaga niyumvishagamo ko yabwirwa ayo magambo mana yanjye dore uko ibaruwa yari yanditse ndakeka ko shoferi yakugejeje amahoro iri nananiwe kubikubwirira direkiti hano mu rugo wenda uri kubifata ukundi waje nk'umushyitsi ikindi kandi wari ukeneye wenda no kubanza kubitekerezaho ese nshuti nkeneye umuntu uzajya unsigarira hano kuko njyewe ndi umuntu uhora mu ngendo zo mu kirere nkeneye umuntu w'umwizerwa ndetse nabonye ko ushobora kuba uzi kurera bitewe n'imico nabonye ku mwana wawe ikindi kandi abana banjye nabonye bagukunze cyane banakubaha nabonye ufite ukuntu wikaruma umuntu wese umwana akaba yakubaha nk'umubyeyi umwana uwo ari we wese njyewe icyo ngiye kugusaba namaze kukuganiriza umbwira inyungu ubona mu kazi kawe nendaga kugusaba ako kazi ntiwahindura akazi nzajya nguhemba neza ukaza hano ukajya unsigariraho nagiye ukaba ariko kazi ukora gusa icyo bizagusaba ni iki rero ntibyoroshye niyo mpamvu nakuretse ngo uze guhitamo wowe n'umwana wawe muzamuza hano mubane natwe
nkuko namaze kubigusobanurira ejo ngiye mora mu kirere sindi umugore wirirwa mu rugo rwose bitewe n'ama business yanjye ejo nzajya Kampala nzamara iminsi itanu mave nsubire Burundi mave nihuta nsubire muri Afurika y'Epfo hari amakontara y'iby'akazi n'iby'ubutaka nzasubira gusinyayo nasize tutabirangije ijana ku ijana hari abatari babonetse hari ibintu turi kugurayo n'umugabo wanjye naho nzamara icyumweru kuko tuzaba twagiye mu wundi mugi tuzagaruka aho umugabo wanjye aho nze kumuha keya mpamara ibyumweru bibiri ese murumbona wanjye muvandimwe wanjye inshuti yanjye wowe nzi ko nagusiga inyuma hamwe n'umwana wawe ari kumwe n'abana banjye ukababera umumama mwiza umumama bakeneye ukabanyigishiriza ikinyabupfura bakajya ku murongo buri uriya mukobwa yari afite ukuntu avuga asubizanya nabo bigatuma abana banjye mbona hari imico batangiye kwiga itari myiza cyane cyane nk'aka k'agahungu ikindi kandi uko nabibonye nabonye abana bahuje cyane nizere ko Cyusa umuhungu wawe n'umwana wanjye Cyususu n'agakobwa kanjye Teta bazabyishimira cyane mesaje rero ngera yisoma iyo baruwa ayisubiramo yari baruwa yanditse burya ngo ababizi neza ibaruwa yanditse ibifite agaciro kanini cyane kuri izi mesaje kumaze kutwirirwa twandika ku WhatsApp no ku matelefoni nubwo nta kazi yari yakoze uwo munsi yabize ibyuya atakoze siporo we atanatereye umusozi ari bo rusoma ngo ukaba wabira ibyuya ntiyabanje gushima Imana se we yari yabuze icyo yaheraho asubiza icyo yakose yahamagaye umwana we niwe nshuti ye ya hafi nka kumwe umuntu akubwira ngo abandi bose twahuye barameze amenyo ngo umwana wanjye niwe nzi gusa ngo abandi bose baje mu buzima bwanjye tuba inshuti barameze amenyo ngo umwana wanjye mwubaha kuruta ibindi byose aba mama bakunda gukoresha ayo magambo nk'ayo yahereje umwana we yiga mu wa gatanu primaire ibaruwa kugira ngo nabasome maze yihere ijisho agira icyo abivugaho uko Cyusa iyo Cyubahiro yasomaga ibaruwa yagaragaraga arimo gukomeza guseka yishima yiyagiserera mbega ajya mu bwiza buruta ubundi ava mu bwiza ajya mu bundi arangije gusoma iyo baruwa yahise yindukira arebana na nyina mu maso abaza mama umwanzuro yabifatiye mwana we niwe uri bumbwire musubize iki none se mama kuva twabayeho njyewe nigeze mbaho ubuzima dufite game mu nzu ibintu byose biryoshye mama natwe dukeneye kubaho ubuzima bwiza reba nk'ukuntu uyu nguyu yanukaga ngo ni injangwe ariko bariya banyishimiye nawe kandi mama nibyo buriya niba uzaba ari ubuzima bwacu ariko bariya abantu byagaragaye ko ari abantu bafite umutima mwiza b'abanyamahoro si nka hano kwa nyiri inzu uri kuvuga ngo ndi injangwe akwishyuza agiye kutwirukana mama ninongera kubana na ba Teta mushiki wanjye Teta bizanshimisha na Cyuzuzo tugakina mama byemere sibyo byemere mama bavuze ko bazajya kwishyura amafaranga bazajya kwishyura y'umushahara nawe uzaba uri umukozi uzajya unyishyurira ishuri sibyo bitakuvunye wagiye gucuruza wayabuze uzumbwira ngo wayabuze wahombye ngo usubire uranyishyurira gute ubona bikubabaje sibyo mwana wa urabizi ko ibyifuzo byawe ari byo mpagaciro ndabikora gutyo mama ndagukunda cyane mwana wa ndagukunda uri igisobanuro cy'uko nkomeza kuba kuri inusi inshingano zanjye n'intego zanjye ni ugukomeza guhangana kugira ngo ubeho ubuzima bwiza mwana wa ugomba kuzaba umuntu ukomeye ukagera ku nzozi zawe urumva mwana wa iyo mba ntafite umwana bitewe n'ubuzima bugoye nabayeho nari kuba narimanitse mu mugozi ariko ndahari kubera wowe mwana wa ngomba gukora ibishoboka byose ukabaho neza biriya byose nkora ni ukubera wowe mwana wa kwirirwa ikigori cyokeje n'irindazi n'agakoma twatetse tukabura imboga birambabaza mwana wa nyina yakoreyeho gake akomeza kuvuga mwana wa ibyishimo byawe niyo mutera isoni ku mwuka wanjye kubera wowe tuzajya kubayo nubwo atarangiza kuvuga ibyo telefone yari irimo guhamagara uwari uhamagaye ninde yari mama wa Teta na Cyuzuzu Adelaide amakuru mu rugo mumeze mute turashima imana ibintu byose ni amahoro impamvu nuko mwasize mufunze kandi muri izo karitsiye ngo bariyo oya ni amahoro hano ni mu gipangu ubundi nta n'icyo kutwiba nta gitanda tugira nta na televiziyo ibindi byose ni ibishakwa matora rwose twakongeye twarara no hasi amasafuriya y'abaturanyi bananise none se ibyo tubirekerata ibaruwa yanjye wayibonye muvandimwe ibaruwa nayibonye hanyuma se kuki ari njye wahisemo impamvu nta yindi uri umwizerwa cyane narabibonye guhera ku munsi wa mbere duhura ikindi abana banjye baragukunze cyane kandi urabizi umubyeyi kubana kandi ndashaka no kugufasha ndashaka kuguhindurira ubuzima ho gake si wowe gusa n'umwana wawe kandi ndashaka ko tuzugatangira ubuzima bushya burya nakuze ntozwa ko iyo hari icyo urusha umuntu wakimufasha iyo ubonye ko ari umuntu uheka akemera guhekwa hari uheka ngo akanga akikakase wowe nabonye ibyakunda ikindi aba bana narabibonye ko uzabahuza ukabarera nk'abana bawe
kuko uzi umwana ukuntu avuna. Hanyuma aho uzashaka kubatuma nguhaye uburenganzira uzabatume. Hanyuma ubuzi murabuzi, akazi akariko kose umwana yagahawe ntuzatinye kukabaha, uzakabahe bagakore, koza amasahani, gukubura, gukoropa. Bamaze no gukura no kwifurira imyenda idakomeye, iyo itariyo mu mashini bazayimesere. Bwendekeretse ku hoteli pasi wabafasha, ukabibafashamo bose muri rusange. Hey, urakoze, urakoze rwose kumpitamo. Ariko urame icyumweru kimwe cyo kwitegura. Ubwo ku cyumweru w'igitaha shutuneza amatwi huke ko ku munsi uzakurikiraho bizaba ari ku wa mbere nyine. Basezeranye kuri telefone bakupa fone buri kanya. Cyubahiro uyu cyusa yagaragara arimo garimo guseka yishimye cyane. Yari azi ko ngo agiye gutangira ubuzima bwo kugerara kuri televiziyo, arimo gukina game ngo azajya ajya no mu modoka ngo irimo imbeho, ngo imodoka irimo imisego inepa. Shutuneza amatwi. Ku rundi ruhande muri cya kizu cya kijyambere ngo ni muri Women Foundation, ikizu ureba ukabona nta kintu kibuzemo, hagaragaye iteta, akana gato kishimye cyane kenda kuguruka kameze amababa. Kari ku ruhande kari kumva ibiganiro byose bya nyina na mama wa cyusa. Naza mam dogo, naza ni njyewe nzajya noza amasahani, nzajya mbikora mvuye ku ishuri, nzamubwira nyigishe no guteka. Ariko teta nawe ugira ibikabyo, kuki tantine yanjye utamubwira ndakwigisha guteka? Njyewe nikundira mam dogo. Iyo abahubwo mwabivuganye akazaza ejo. Eh, komeza ubyifuze, ndabikwiyamye. Nzagukurura amatwi ni nyinagiye mu nacyusa ukamufana, tuzashwana. Eh sha, nundi uzavumbuza gufana cyusa, nzamufana. Nuna kina n'abajura, njye nzafana abajura. Amagambo ya teta yatumye mama wabaseka nyine. Arabizi ko abana be bakundana cyane, ariko bakunda gutera na brage. Uretse ko ari brage sikaye babuza ngo zuriya mukozi wagiye ngo yabigishaga ngo ni enjo. Abo bana ariko ngo niyo habaye match umupira ngo ni buri buri wese afana ikipe ye undi agafana indi, kuko cyuzuzo yakundaga ariyo kateta kagakunda apeli. No mu mikino rero bahura buri wese ashaka ikipe ye. Iminsi yari icumye bategereza umunsi wo ku cyumweru bagomba kwimuka bakajya gutangira ubundi buzima. Aha ndavuga Dorine Mukamugema n'umuhungu we Cyusa. Ndetse muri icyo cyumweru kurandirwa Cyusa na nyina byari byiza cyane. Ya mafaranga 1,000,000 yewe bayakoresheje mu kwiyitaho barya neza. Ndetse no muri icyo cyumweru Cyusa ku ishuri yagaragaraga ari mu bana bishimye cyane. Ndetse n'abandi bana bamuzengurutse wabonaga nyine bamubona nk'undi wundi, kuko asigaye azana akanyamuneza cyane ku ishuri kurenza urugero. Arabizi ko agiye gutangira ubundi buzima. Umunsi wo kuwa gatandatu ninjoro kuri Cyusa, yewe uwo mwana yari adasinziriye, yararanye inkweto, yari ameze nk'umwana uzajya kurara muri interina bwa mbere. Mbega niba byarukubayeho nshuti, uneze amatwi uzatwandikire muri comment uko byari bimeze iryo joro. Mujye mwibukana comment ziradufasha, zituma tubona ko turi kumwe n'abantu twikundanira. Yari gutangira ubuzima bushya, ubuzima yifuza, ubuzima bwiza. Kateta nako kari kabuze ibitotsi gatekereza ngo umusaza wako mushya ngo ugiye kuza wo kwa nyina wabo ngo aritonda ngo ni umwana mwiza ngana sanisi ngo nagare nka musaza we ngo yo bahora bashwana nawe. Nyuma ibitotsi byaramutwaye, bose rero bagaragaye nyine bemerera ibitotsi kubatwara barahumirisa. Aha najoro ridacya rusake arabitse, ukumva mu mujyi amamodoka yatangiye kugenda andavuza amahoni bwari bwakeye. Byari ku cyumweru bigaragara bamwe babandi ukabona agiye gusenga, undi agiye nko mu misa, undi ukabona agiye nko mu kazi nk'abakora ku cyumweru. Abandi muri ibyo bitondo baba bakiri mu mago yabo ndetse nk'abandi baba bagiye muri za siporo. Mukamugema na Dorine yagaragaye arimo kubyuka kuri matora yari irambuye kuri tapi ya plastiki ishushanyije nk'amakaro. Yarabyutse ajya muri dushe ajya gukaraba, amaze gukaraba acana imbabura y'ibumba, atereka isafuriya asukamo amajyani ni mu cyayi. Icyayi kimaze gushya asutsemo isukari nibwo yashyize muri teremusi atereka ku meza. Arangije atereka indi safuriya mu gikoni nyine. Byari umushyushyo saa yine hagaragaye ka Cyusa yabyutse bamushyiraho uwo mushyushyo w'umuceri n'ibishyimbo n'icyo cyayi. We n'umwana we bagombaga kubyataka bakabikubita ngo burya umukandara n'irindazi nabyo bifata mu nda nyine. Nibyo nabyo byari gufata mu nda. Mwana wa ngacyare cyari kumukeka icyari kumusambi dusangire. Eh urakaza neza, urakaza neza, wavutse byeze rwose, nta mapfa yarahari, ngwino dusangire. Uyu wari yari papa nyir'inzu nyir'ibyondo wari uje ngo bamuhe imfunguzo z'icyumba cye. Icyumba nasa impamvu mama wa Cyusa ibyo bintu yari kubiha abaturanyi, ariko ngo baramuserezaga cyane ngo bamubereye abana babi. Nk'iyo matora rero
n'utundi dukoresho yabyiheyeho nyirigipangu nyiribyondo ngo nayo yamufataga nabi ariko yamwihanganiye amezi menshi yabonye ko nyine ngo afite ubumuntu nubwo ajya agira amahane uwo Father House rero Landlord yatwaye matora n'ibindi bikoresho byose arabitwara ntiyemeye kwicara ngo basangire uwo mushyushyu nyuma yagarutse gufata imfunguzo bari barangije kunywa icyayi barimo gukira imyenda yabo mu bikapu ariko kabona birashaje bakiri mu nzu rero barimo gushyira ibintu ku murongo bumva ihoni ry'imodoka yinjiye ntibabyitayeho bakomeje gushyiramo imyenda yabo cyusa cyo humvikanye ijwi ritari rishya mu matwi yabo ariko ryari ijwi ry'akana k'agakobwa cyusa cy'ibyumva yasohotse yiruka kugira ngo arebe yumve uhamagaye arebe ko uhamagaye ari waketse agisohoka akubitana na Kateta kasohotse muri icyo kimodoka cyabo ndetse na musaza we yari arimo gusohoka inshuti neza amatwi iyi nkuru yacu iraryoshye ndayigutuye irimo byinshi tuzagirana ibihe byiza tuze tuvangamo n'izindi nkuru mu gihe turimo kwandika ngendi Clement aha ni inkuru z'urukundo mix inkuru z'urukundo ni ikinamico nagasobanuye kagufi uyu niba uri mushyano nkwibutsa ko twe dukunda like na comment ariko kandi tugakunda kwifuzuriza nk'ibyiza tukwifurije ibyiza byose bishoboka ibyo ukeneye imana iguhe kandi gukubire ku bijyanye n'iby'umugisha uva mu ijuru we love you so much peace and love peace out now mu gice gikurikiraho